Turi di Rwanda ibihumbi bibiri na makumyabiri na kane hano turi kuri BK Arena hagiye gutangirizwa etape ya mbere cyangwa se na Turi di Rwanda bibiri na makumyabiri na kane ku mugaragaro. Iyi ni igihe sport ni ibintu byose bigomba kubera muri iki cyumweru cyose cy'amagare n'ahandi ugomba kubisanga ni hano kuri igihe tubana umunsi ku munsi. Amagare mu kanya gato araje kuba atangiye gahunda iteye no gusiganwa n'ibihe ku isaha y'isaa sita nibwo bari buze kuba batangiye abakinnyi bagenda basiganwa n'ibihe. Kugeza ubu ngubu rero turi kuri BK Arena ahagiye gutangirira etape ya mbere no gutangira Turi di Rwanda ku mugaragaro. Ugomba kubana n'igihe live 5 kwa 5 etape zose kabisa turahari. Reka tubanze tunyure rero mu baturage cyangwa se mu bafana bagiye batandukanye batubwire nabo uko bimeze kuri inshuro ni etape babona bate icyizere ku manyarwanda kingana gute abakinnyi biteze ibyo byose nibyo tugiye kunyuramo kuri uyu munsi. We nuje kure amazina watangira twibwira amazina banyita Manzi Frank anyuma Frank kuri hano kuri BK Arena niki cyakuzinduye mu byukuri wazanywe niki no kuvuga ngo nazindutse mu gitondo cya karenzanwe no kureba umukino w'amagare Turi di Rwanda harabugerageza kumenyamo se abakinnyi ntago nabavuga nonaha kubera ko ntigize nkurikirana ngo bitangiye ariko yashize bwo narayirebye nayo mpamvu naje kugira ngo mbamenye menye n'abantu ndi gufana bari bo ufite icyizere ikipe y'u Rwanda se ikipe y'u Rwanda nyifite icyizere niyo mpamvu nazindutse nkazamu kumbe na wambaye nk'umuntu w'ubwubatsi niwe wari kutuzamura stade ndi umwe mu bari kubaka ino stade hanyuma ubu ngubu noneho tugeze mu magare hari akantu se waba uzimo ndabona nawe uri hano ku muhanda usa nk'uritegereje ntago ari cyane ariko najya mbyumva ku maradiyo ariko ubu ngubu nibwo bwa mbere nsa nkaho ngiye kurireba amaso ku maso niba ari ku nshuro ya mbere nicyo ufite amatsiko cyakuzindu bivuga ati kambe mpagaze hano uri no ku murongo w'imbere nicyo ufite amatsiko cyane wifuza kubona uyu munsi ni byinshi kubera ko nkano mvuka akenshi dukoresha amagare ariko uburyo tuyakoreshamo bitandukanye n'ibingibi akenshi iwacu tuyakoresha mu mirimo ahangaha urabona ni mu masiganwa ni siganwa mpuzamahanga ni ikintu ni igikorwa kiri bugere ku isi yose so nanjye rero nk'umuntu wacyumvaga kuri radiyo nishimiye kuza kukirebana amaso ku maso kuko urumva hari ukuntu bajya bavuga ngo inkuru mbarirano uyu munsi nje kubyirebera amaso ku maso kuko najyaga mbyumva nk'uko nawe babikubwira ku makuru murakoze cyane Jean Bosco Mutaganda Shyaka ry'Imanzi The Special One ndi umukunzi w'amagare cyane. Tansiyo The Special One ndakubona rwose nakuye wenda katangiye kuzamo wazanywe n'iki n'iki cyakuzinduye. Nazinduwe no kwitegereza iri siganwa rya edisiyo ya 13 rya Turi di Rwanda ni siganwa rikomeye irimo abakinnyi b'ikipe ya Algeria ndabaza mvuga n'umunyarigeria ambwira ati ariko nubwo ikipe yacu ikomeye ariko twiteze ko Eritrea ishobora kugitwara kandi natwe u Rwanda turi tayari turiteguye nta kibazo rwose turigomba kugenda neza. Kumbe na wowe ufite amakuru abakinnyi witeze muri Turi di Rwanda y'uyu mwaka ni nk'abandi abakinnyi riteze ni abanyaritereya nka Eyob Metkel niba hari ameze neza rwose nashobora gutwara ino turu ndetse na Tanner Tesfazione niba hari nabashaka kugira ikintu akora ikindi byanga bikunda n'abantu ba mugisha bacu bashaka kugira ikintu bakora turabiteze cyane by'umwihariko maze imyaka 15 ndeba rino Turi di Rwanda na Turi de France maze kureba World Cup 6 z'igikombe cy'isi cy'umupira w'amaguru umva ko ndi umusportif ukomeye cyane ndetse nahoze mugura Ndayisenga Valens na Jean Claude Uwizeye ruramukanisha ntibitura isa bajya gukora amahugurwa ya mbere yo mu Busuwisi bakoze Ndayisenga kaza yita twara Turi di Rwanda hanyuma rero ndumva ufite amakuru uri ikipe y'u Rwanda uri kuyiha icyizere kuko uyu ni umwaka hafi wa 5-6 bigiye kuri 2 n'igice kimwe ariko kuva ubwo nitwe twongera gukoramo duheruka 2018 ubu ngubu urabona icyizere kingana kuva twajya kuri 2.1 biragoye kugira ngo dutware turu cyakoze dushobora gutwara nk'ama etape abiri kuko harimo nk'ahantu hazamuka kandi tukaba dufite aba grimper bakomeye byanga bikunda dushobora gutwaramo turu etape nk'ebyiri ndetse na individual time trial ubona ko mu Rwanda tuba duhagaze neza cyane iraheruka ni nayo iri bukinwa uyu munsi gusiganwa n'ibihe cyangwa se individual time trial nk'uko ubivuze kuri uyu munsi ari nk'abakinnyi waba witezemo cyangwa se nk'abanyarwanda niteze rwose ko byanga bikunda bari abakinnyi kuri 5 bari muri Turi di Rwanda muri team national team byanga bikunda umwe muri bagomba gutwara individual time trial uyu munsi